uyu munsi niba hari umuntu tutazibagirwa na rimwe mu buzima bwacu bwose kubera ubuhangange bwe n'uruharagira mu guhindura sosiyete ndetse no kurema igisekuru gikerebutse kurusha ibindi bisekuru byose byatubanjirije ni Ismail Mwanafunzi. Mwanafunzi umwe mu banyamakuru b'abanyabwenge cyangwa se b'abahanga uyu mumbe wacu witwa Isicumbikiye, umwe mu bantu Isicumbikiye watumye tubona isura y'ibyegeranyo maze bikadufasha kwagura ubwonko bwacu. Nibyo wabyumvise neza, uyu mumbe wacu witwa Isicumbikiye abahanga n'abanyabwenge kandi bisa naho ari abahanga karemano. Uyu munsi dushaka twavuga ko nyirakuru wa Mwanafunzi mu gukora ibyegeranyo ari Victoria Nganyira wakoze kuri Radio Rwanda mu myaka yatambutse mu kiganiro wari uzi ko ubu gikorwa na Mwanafunzi. Umusore ufite ijwi ryihariye rikora ku mitima y'abantu mu kuvuga ibyegeranyo ndetse n'uburyo avugamo amakuru. Ismail Mwanafunzi yashyizeho umurongo ngenderwaho mu mikorerwe y'ibyegeranyo hano mu Rwanda ndetse hari n'abandi bo hirya no hino ku isi batangiye kumufatiraho isomo. Abana, abagabo, abagore, abasaza, abakecuru, abasore n'inkumi, Mwanafunzi yabaye Mwanafunzi. Mwanafunzi ubwo ariryo n'izina ryuje ubusizi risa n'irotesha abanyiri kuryumva, rikaba izina ry'umusore uri kurema igisekuru gisobanukiwe gisusurutswa n'ubusesenguzi bw'amakuru acukumbuye yakorewe ubugororangingo, byose bigamije kutworohereza ubuzima kubera ko turi mu kinyejana cyo koroshya ubuzima. Umubaranguru w'icyamamare mu Rwanda no hanze yarwo, akaba umwarimu wa rubanda ufite ubuhanga bwihariye mu gusobanura ibinanira yewe n'abarimu benshi baminuje, akaba umunyamakuru watangiye kubigira umwuga akiri umwana muto. Uyu munsi ndamutse mvuze inkuru z'ubucukumbuzi cyangwa se ibyegeranyo cyangwa se dokumenteri, ni gute Ismail Mwanafunzi ataza mu watekereza bwa mbere nubwo wenda ataba ari uwa mbere? Ni rimwe mu mazina agarukwaho na benshi mu itangazamakuru ryo mu Rwanda. Ageze ku rwego hari abatari bake bamwifashisha mu ngero zo mu mpaka mu biganiro bisanzwe nko mu tubari, ukumva umuntu aravuze ati ibyo bintu rwose njyewe nabyiyumviye ejo bundi Mwanafunzi ari kubivugaho kuri radio. Gutanga urugero kuri uwo muntu witwa Ismail Mwanafunzi bikaba bihaye uwo muntu amahirwe yuko ibyo avuze byemerwa, kuko hari byinshi yavuze bwa mbere mu Kinyarwanda benshi bagenzura bagasanga kuko ari ukuri. Uyu munsi Ismail Mwanafunzi amaze kwemerwa nk'umuhanga wihariye mu guhangara ibikorwa bya siyansi zisobetse cyane zirimo ubutabire, ikoranabuhanga rya mudasobwa, isanzure n'ibindi, akabisobanura mu buryo bworoshye cyane bubasha kumvwa na wa muntu twakwita nk'umunyeshuri wumva nyuma y'abandi. Bisa naho uyu musore buri kintu cyose ahora n'amatsiko yo kukimenya no kukimenyesha abandi, maze bigatuma akora uko ashoboye kose ngo haze kwifuza ku bwonko bwe ndetse no kumara amatsiko abatuye isi ku bintu bitandukanye. Umusore bivugwa ko agira isoni kandi gatinya kamera n'abakobwa. Ubundi Ismail Mwanafunzi asobanura iki mu muryango mugari w'Abanyarwanda? Ubuhanga bwe bushingiye kuki? Ubuzima bw'inyuma y'akazi buteye bute? Uretse kuba ari umuntu wamenyekanye cyane avuga amakuru n'ibyegeranyo, ubundi ibindi ashoboye ni ibihe? Ese uyu musore yize ibijyanye n'iki ku buryo ibintu hafi ya byose abikoraho ubucukumbuzi? Inama nka mwarimu shoho twamuhaye amuherekeza mu kwatsura umuri ku gisobanuro cye muri rubanda ni iyihe? Gusa dore amahirwe dufite ni uko mukunda kandi mugakurikirana mwarimu shoho, maze natwe tukabaha ibyiza byose mwifuza biba byaturutse mu gushaka kwanyu. Ni ikiganiro cyitwa Bimenye, ikiganiro mutegurirwa nanjye Bernard Kimye Umukiza, ikiganiro kitambuka kuri mwarimu shoho. Kwibutsa gutanga ibitekerezo, gukora subscribe, share, like na comment. Bye, kaze muri iki kiganiro. Uyu munsi Ismail Mwanafunzi ni umusore w'umunyembaraga wahariye ubuzima bwo gukora ibyegeranyo. Mwanafunzi umusore usobanukiwe neza ibyo akora, umusore uri kubera indorerwamukuri bari umuntu abe bashaka gukora ibyegeranyo. Mwanafunzi umusore utaruzwi wazamutse ariko akazamukana umuvuduko uhambaye ushobora kugora benshi muri twe, maze bakaba ari igihangange mu isi nzima. Ismail Mwanafunzi yavukiye mu karere ka Kamonyi, aba ariho yiga amashuri abanza, ayisumbuye nayo yiga mu rwunge rw'amashuri rwa Kansi kandi yize ibijyanye n'indimi cyangwa se letere. Kaminuza yize Butare mu cyahoze ari Kaminuza Nkuru y'u Rwanda. Yatangiye kugira inzozi zo kuzaba umunyamakuru akiri umwana muto cyane. Mais je dirais ça aussi parce que j'aimais le journalisme depuis que je suis un peu tout petit à l'école primaire, mais je savais pas comment y arriver. Alors j'ai demandé aux gens, alors pour être journaliste, il faut que je fasse quoi? Ils m'ont dit il faut faire d'abord les lettres à l'école secondaire et après à l'université tu fais le journalisme. Alors j'ai parcouru ce chemin, je me suis retrouvé sur la radio, les ondes radio. Je savais pas quel genre de journaliste je vais devenir. J'étais à quelle radio? J'ai commencé à Salus, oui. C'est la radio de l'université, c'était l'université nationale du Rwanda. Oui. Mu kwinjira mu mwuga w'itangazamakuru nyirizina yabitangiriye kuri Radio Salus hagati y'umwaka wa 2011 no mu mpera za 2012. Kuri Mwanafunzi, Radio Salus ayifata nk'umubyeyi w'itangazamakuru mu Rwanda. Kuri jye Radio Salus yazanye impinduramatwara mu itangazamakuru ryo mu Rwanda.
mbere ya Radio Salus ninde washoboraga gutekereza ko mu gutangaza amakuru mu nkuru imwe hashobora kubamo icyarimwe kumenyesha abantu no kuvuga gutangaza kwigisha no gushimisha icyarimwe mu nkuru imwe mbona Radio Salus yarashyizeho umurongo ngenderwaho mu mikorerwe y'itangaza amakuru hano mu Rwanda ariko nanone ni radio yanyigishije ko itangazamakuru rishobora kugena umurongo w'ibyo abantu bizera kandi bakurikiza mu muryango mugari wose mwanafunzi ubwo yavugaga amakuru mu rurimi rw'igifaransa kuri Radio Salus ibi byamufashije cyane kwaguka mu kuvuga ururimi rw'igifaransa kuko nyuma y'ikinyarwanda igifaransa ari rumwe mu ndimi mpuzamahanga wumva zikukoresha cyane hakaza icyongereza n'igiswahili Nyuma yaje kujya kuri Radio Contact FM kwe hakoraga ikiganiro cyitwa Dunia Yetu kuri Contact FM. Nyuma yaje kuhava maze yerekeza kuri Radio Sango Star aho yakoraga ikiganiro cyitwa Isango Sobanukirwa. Inkomoko y'ibi byose irakomeza guteza urujijo. Kimwe no kutavugwaho rumwe ku inkomoko y'ubuzima dufite. Hari byinshi bikunyura mu matwi ndetse bikakuza mu bitekerezo kuko bisa n'amayobera cyangwa se bitavugwaho rumwe. Kurikira ikiganiro sobanukirwa kuri Radio Isango Star 91.5 n'ibice bitanu no kuri Y3 akadomo Isango Star akadomo rwa ndabasuhuje nitwa Ismail Mwanafunzi ikiganiro cyamumenyekanishije cyane bwa mbere nicyo yakoze agaragaza uburozi buba muri Coca-Cola ikindi nicyo yakoze kuri telefone agaragaza uburyo zikora ku kiguzi cy'amaraso y'abantu benshi Urebye mu mwaka w'2016 nibwo Ismail Mwanafunzi yatangiye kwamamara cyane. Wateze amatwi ibiganiro bya Ismail Mwanafunzi usanga afite umwihariko wo kumenya gutanga ingero ku buryo bwihariye cyane. Mwanafunzi mu buzima bwe nyuma y'akazi ni umuntu udakunda gusabana cyane n'abantu cyangwa se ngo bamenyerane nawe vuba keretse nk'abantu b'inshuti ze za hafi abo bakorana ariko nanone bahura buri kanya. Abo ntibabasha gusabana nabo ariko nanone ntagakunda kugira igihe kinini cyo gusabana cyangwa se ibihe byo gusabana cyane no kumenyana n'abantu bashya kereka mu bijyanye n'akazi Ismail Mwanafunzi mu biganiro byinshi nyuma y'akazi yagiranaga na bagenzi be yakunze kuzajya yumvikana nk'umuntu ushobora kubatemera k'Imana ibaho ariko mu kiganiro yagiranye na mwarimu ushobora hakoreshejwe inyandiko yatangaje ko yemera Imana abajijwe gutanga ibisobanuro byafasha abatemera k'Imana ibaho yashubije ko nta bushobozi n'uburenganzira bwo kuyivugaho byinshi ariko ngo icyazi cyo nuko Imana ibaho Ismail Mwanafunzi yemera ikitwa karma karma ni imyemerere ikomoka mu madini yo mu bihugu bya Aziya arimo Buddhism na Hinduism abo bavuga ko ikintu cyiza cyangwa se kibi nubwo waba ugikoreye ahantu nta muntu n'umwe ukurora ubyanze byakunze kirakugarukira akavuga ko isi ubwayo yigirira ubutabera bwayo burenze ubutangwa n'abantu akavuga ko niba warahemutse uko byagenda kose bizakugarukira ku rugero rw'iko by'inshuro eshatu z'urwo wabikoreyeho nubwo waba ufite ubwirinzi bungana bute aho yongera ko niba warakoze neza uko byagenda kose nabwo bizakugarukira kandi byose bikozwe n'isanzure ibi bikanahura n'ukuntu akunda kuvuga akunda amafaranga ariko atazigera yarwanira na rimwe ngo ahubwo azagerageza bike birimo amahoro Ismail Mwanafunzi yagurije umuntu amafaranga runaka ntabwo ajya kwishyuza uwo yagurije nabo yakoreye nabo kandi kubishyuza mu gihe batibwirije biramugora cyane ku buryo hari nabo ahitamo kureka gusa uyu munsi hari abantu benshi batandukanye bigana Ismail Mwanafunzi ku buryo akoramo ibyegeranyo dore ko hari n'abantu bazi ko wa musore ujya akora ibiganiro kuri YouTube amwigana ariwe Ismail Mwanafunzi ikaze mwebwe mukurikira Radio Rwanda iki ni kiganiro waruziko tekereza neza ko yigiye kubeshya hari kikumenyesha kubeshya hanyuma bigusobanuye neza impamvu ukora kuri telefoni umuriro washiramo igahita ikumenyesha igasona iyi sonnye uwo bibwirwa n'iki kumuriro ushizemo mwarimu shoyi mubaza niba nta kibazo yumva byamutera mu gihe hari abantu bamwiyitirira yavuze ko nta kibazo bimutera kuko ubikora abibikora mu rwego rwo gutera urwenya mu miterere ya Ismail Mwanafunzi agira ubuntu akanakunda no gufasha mu bushobozi bwe agira iteganyamigambi ry'igihe kirekire azi gukora imirimo yose yo mu rugo nko guteka n'ibindi akunda inyama n'imbuto cyane inzoga nwaho gake kamwe ko kuganiraho mu gihe byabaye ngombwa ariko ubundi wavuga ko atakunda inzoga ijwi akoresha kuri radio ritandukanye n'ijwi akoresha avugana nawe kuri telefoni iyo muvugana kuri telefoni wumva ijwi ryabaye rito iyo muri kuganira akunda kuvuga yubitse umutwe ariko akitegereza cyane uwo barimo kuvugana mu maso Ismail Mwanafunzi avuga ko ikintu akunda itangazamakuru ari kumunyamakuru yihitiramo amagambo akoresha abari inkuru ku buryo ushobora no gukoresha amagambo aryoshye nk'amwe mu buhanzi
Ismail mwanafunza akunda umuziki cyane ku buryo akenshi mu modoka ye ukunze kuvamo indirimbo zo mu njyana ya hip hop ariko nyinshi ziba ziri mu rurimi rw'igifaransa. Ismail mwanafunzi ni umusore ukunze gukina basketball, umukina hamya akakunda gukina kandi azi gukina neza. Umusore ukunda kuburira bwe cyane kurusha ahandi hantu hose. Ismail mwanafunzi avuga ko akunda umubiri we wose ariko by'umwihariko akunda umutwe we cyane nk'igice yishimira kurusha ibindi bice byose. Mu kibazo gihangayikishije muri iki gihe mu bijyanye n'inkuru zicicikana kuri murandasi rimwe na rimwe ziba zirimo ibinyoma, Ismail mwanafunzi abaza uko yumva ibyo bibazo byavurwa. Avuga ko kwandika inkuru atari byo bisaba ubwenge gusa ngo ahubwo no kuzisoma nabyo bisaba ubwenge. Ati ibyiza ni ukutizera inkuru ukiyibona. Ati ni ngombwa ko umuntu usoma inkuru amenya ngo ni iki cyabaye, cyabereye he, ninde wagikoze, byamenyekanye bite. Ati kandi ibyo byose ukabireba niba byatangarijwe ku bitangazamakuru byizewe atari kuri social media gusa. Ismail mwanafunzi avuga ko ihindagurika ry'ikirere ari cyo kibazo cyonyine kiruta ibindi kuko ingaruka zabyo zigera ku binyabuzima byose kandi kurirwanya biragoye kuko ibyangiza ikirere birimo amafaranga menshi arimo n'ibyagorana kubireka. Ismail mwanafunzi avuga ko kuba hari benshi bakora ibisasu bya kirimbuzi ari ikibazo ku isi. Ati ariko ntabwo nzi neza niba hari igihe ba nyiri ibi bisasu bazabona ko ari ngombwa bagatera ibyo bisasu ubuzima ku isi bugahagarara. Ati ariko igihugu kibifite kigize umutegetsi mubi byashoboka. Ismail mwanafunzi abazwa ikintu yakora aramutse agiriwe icyizere ikashyirwa muri politiki, yasubije ko iyo ukunda igihugu utatoranya inshingano. Akavuga ko kandi icyo yasabwa gukora cyose kiri mu nyungu z'igihugu kandi cyiza kandi agishoboye yagikora. Ismail mwanafunzi avuga ko umuntu ubayeho neza kuri we ari umuntu ukora iby'umutima nama w'umutegeka kandi agakora inshingano ze neza ku buryo ntacyo yishinza. Ati ubuzima bubi bwa mbere nibwo kubaho utemeranya neza nawe ubwawe. Kuri Ismail mwanafunzi avuga ko igisobanuro cy'umunyabwenge kuri we ari umuntu ushobora gufata iby'isi itanga akabikoresha mu nyungu z'ibinyabuzima. Ati buri wese yigeze gufashwa n'umuntu mwiza ariko si buri wese wafashijwe n'umunyabwenge. Umunyabwenge ni umuntu ufite ibintu azi ariko akabisangiza n'abandi ndetse n'isi muri rusange. Uyu munsi benshi batekereza ko cyangwa se bazi ko Ismail mwanafunzi ari umuntu w'umugabo cyangwa se ukuze, ariko siko bimeze. Ahubwo Ismail mwanafunzi ni umusore ukiri ingaragu, akaba umusore utari muremure cyane ntabe mugufi cyane, mbega uringaniye, ariko ufite ubwenge n'ubuhanga buhambaye bwo gukora ibyegeranyo butigeze butungwa n'undi muntu ku isi utuwe na miliyari zirindwi z'abantu. Kugeza aka kanya nta mashini cyangwa se mudasobwa ifite ubwenge nk'ubw'uwo mugabo. Kubera ijwi rye ryihariye n'uburyo atwaramo ibintu bye, mwanafunzi yahinduye isura y'uburyo abantu bakundaga izi nkuru z'ubucukumbuzi, maze abantu ku cyumweru mu gitondo bakabyukira ku isoko ya Radio Rwanda bashaka kuvoma ubumenyi cyangwa se gushyira amatsiko mu kiganiro wari uziko ku ngingo runaka. Kubera ibyo akora n'ibyo avuga muri iki kiganiro, hari benshi bamufata nk'umuvumbuzi cyangwa se benshi bakunze kwita abafilozofi. Uyu musore nubwo yamaze kwigorora imitima y'abatari bake mu Rwanda, mwanafunzi ntabwo akunda kwigaragaza nk'uko abandi banyamakuru cyangwa se ibindi byamamare bibigenza. Ibi bigatuma abantu benshi bamukunda bifuza kumwumva asobanura byinshi ku buzima bwe, gusa biracyari ingorabahizi cyangwa se biracyakomeye kumubona, dore ko atajya akunda gukoresha imbuga nkoranyambaga. Si we gusa kuko n'inshuti ye magara Muhire Munana nawe byagorana kuba wabona ubuzima bwe bwite mu buryo bworoshye. Ibi bituma benshi bumva mwanafunzi bahita bakubwira wari uzi ko, ariko ntushobora kumubaza byinshi kuri we ngo agire icyo akubwira. Wibutse mu mwaka w'2019 nibwo Ismail mwanafunzi yahawe igihembo cy'umunyamakuru wa mbere washimishije mu Rwanda, ariko ahamagarwa imbere y'abandi banyamakuru n'abandi bantu bari bateraniye muri uwo muhango baramubuze. And the winner is, that is best radio news anchor, Ismail Mwanafunzi. Ismail Mwanafunzi, or Costa Chance in Kusanya, Amakuru Katangaza, Murio Shimishaweshi, Uridazio, Ismail Mwanafunzi. Nibayano Nazako, Atinambe, Atinero. Iyi ngiyi ikaba indi ngingo ishimangira ko mwanafunzi adakunda ibirori no kwigaragaza. Kugeza ubwo hari inshuro nyinshi yasabwe n'abanyamakuru bagenzi be batandukanye ko bagirana ibiganiro maze bakamufata amashusho
ariko akabyanga ibi anabihurizaho na mugenzi we twavuze hejuru Muhire Munana kuko hari n'abatajya babasha kubatandukanya kuko bafite byinshi bahuriraho nubwo umwe afite umwihariko we Alphonse Muhire Munana nawe biragoye ko yapfa kwemera ko mukorana ikiganiro uri kumufata amashusho nyamara ku rundi ruhande Ismail Mwanafunzi n'umusore benshi bakunze kuvuga ko wenda Muhire Munana bakoresha ibiyobyabwenge ngakaba ari nabyo bituma bakora bisa n'ibitangaza hari n'abadatinya kuvuga ko aba bagabo bombi ari abatinganyi gusa bisa naho ari ugusebanya bimwe bitabura muri kamere ya muntu kuko hari abatishimira ibyo umuntu yagezeho cyane y'ibyo ukora biguhinduriye amateka cyangwa se bigukuye ku ntera imwe bikakugeza ku yindi ntera Ismail Mwanafunzi n'umuntu utakunda gushyira ubuzima bwe hanze ntago abashaka ko hari umuntu wamenya uko ateye nuko abayeho kuri we abayumva ari n'ibishoboka yanakorera akazi mu cyumba cye bitasabye kajya kuri radio kubera ukuntu adakunda kujya mu ruhame rw'abantu benshi binahura n'ukuntu bimugora cyane kumenyerana no kwegerana n'abantu b'igitsina gore agira abantu b'igitsina gore bamukunda benshi bakamuhamagara akabitaba ariko guhura nabo gusangira nabo nk'uko abandi basitari babigenza ntibijya bibaho ariko ubundi ku gitsima yari Mwanafunzi atajya akunda kwigaragaza umva bimwe bivugwa ko bishobora kuba bimutera hari benshi bibaza ko bishobora kuba bituruka ku kuba umwanya we munini awuharira mu bitabo agakurikirana ibyegeranyo by'abandi bantu bakora umwuga w'itangazamakuru atyaza ubwenge dore ko ubuzima bwe burangwa no kwiga guhoraho binahura n'izina rye Mwanafunzi bisobanuye umunyeshuri bigatuma buri umwanya wo kugira umuntu w'igitsina gore bahuza urugwiro ngo amufashe kuruhuka abandi bakabihuza nuko agira kamere yo gusesengura cyane no kwita kuri buri kantu kose umuntu avuze ukateye no kwiga kuhahise he ibi bikamutera kubona inenge nyinshi ku bantu b'igitsina gore bamwegereye bikarangira agiranye nabo ubushuti butagutse ikindi kandi gishobora kuba kimutera kwihisha no kudasabana cyane harimo no kuba hari bimwe mu byiciro by'abantu bahitamo kwamamara ariko bakanga kwigaragaza kuko babumva ko bishobora kubagabanyiriza igikundiro kubwo impamvu runaka byaba ari ukuri cyangwa atari ukuri gusa ikindi kivugwa mu bijyanye n'itangazamakuru ngo nuko iyo uri icyamamare abantu bakagukunda kukubona kenshi ngo hari agaciro bikugabanyiriza ngo kuko bituma bakubona nk'umuntu usanzwe ngo keretse bakubonye mu buryo butangaje ugaragiwe se ugiye gutanga imbwirwaruhame cyangwa se wanitatse imiteri cyangwa wambaye imyambaro irimo ubuhanzi butandukanye n'ibindi rimwe gusa nibwo Ismail Mwanafunzi yemeye gukorana ikiganiro n'umwe mu banyamakuru bakora kuri televiziyo y'u Rwanda mu kiganiro cyitwa Le Miroir gusa abandi banyamakuru bo bashaka kumwifashisha mu busesenguzi cyangwa se mu biganiro mpaka ariko bikorwa bagaragaza amashusho arabatsembera akabyanga burundu hari abantu bajyaga batekereza ko ashobora kutazashaka umugore ariko kubera gucengerwa na siyansi cyane ubona ko atangiye kwisanisha n'umuryango mugari usanzwe binashoboka ko asigaye afite umukunzi ariko ka kantu ko kuba anonymous ntikiburira nawe n'ubundi azamugira ibanga umenya nanakora n'ubukwe atazemera ko abanyamakuru bamufotora abazwe umugore mwiza ukuntu yumva yaba ameze yanze kugira icyo abitangazaho bisa naho hafi ibintu bye byose bigira ibanga Mwanafunzi benshi bamukundira kubera uburyo akora ibyegeranya asa n'ukuri urwenya ariko asobanura ibintu anamara amatsika bamukurikiye abwe mu magambo benshi bamwibukiraho bigoranye kuyasiba mu mitwe y'abamukurikira harimo amamiliyaridi cyangwa se amamiliyari ibisekuru utunyangingo guhuza ibitsina kenshi bigashimisha benshi bamukurikira umugabo uzwiho gusobanura ibintu neza kandi agatanga ingero nziza kandi zumvikana uyu mugabo atanga ubusobanuro bwumvikana ku buryo buri kintu cyose agerageza kugisobanura agasobanura ijwi iyo rigenda mu mwuka rigenda rimeze nk'umurongo uvunaguye inshuro uwo murongo uvunaguye upimwa mu byitwa hertz iyo ijwi rigenda ryivunagura inshuro ijana mu isegonda ubwo riba rifite hertz ijana umubare uzumva bavuga ngo niwo radio yumvikaniraho muri mega hertz ubwo mubare uzaba ari inshuro ijwi ryivunagura risohoka muri radio buri segonda nk'abantu batwumvira kuri megahertz ijana n'ibice birindwi ubwo ijwi ryacu mu kubageraho riba rikoze frekanse cyangwa se rivunagurika inshuro miliyoni ijana n'ibihumbi magana arindwi buri segonda kubera ko megahertz imwe ingana na hertz miliyoni
kuryo n'umwana wo muwambere cyumenye uyu musore yibitseho harabavuga ko bushobora kuba umuzufasha igiti gishobora kwera imbuto zagatangaza zishobora guhindura urwanda n'isi muri rusange ese leta yabibona ubuhanga bwabo bagabo maze bakaba bahabwa ubundi bufasha kugira ngo ubuhanga bwabo bafite bubyazwe umusaruro kubera ubumenyi bwinshi kandi butandukanye hari abibaza niba aba bagabo batashyirwa mu bigo by'ubushakashatsi bagatanga imisanzu yabo cyane nko kubaka isi y'ubumenyi aba bagabo kubera ibi bakora bibasaba kumenya ibintu byinshi ushobora kwibaza niba ubushobozi bafite bwo gushaka amakuru atandukanye ku ngingo runaka butaba intwaro nziza yashyirwa mu bigo by'ubushakashatsi bagakoresha ubushobozi bafite bwo gucukumbura n'ibitekerezo bihambaye baba bafite ubundi bikabyazwa umusaruro ubumenyi uyu musore yibitse bushobora kuba inkingi ya mwamba ishobora kwifashishwa mu bijyanye no kuzamura ireme ry'uburezi no gukomeza gutanga intiti zo mu gihe kizaza gusa nanone bishobora kuba byiza abantu nka mwanafunzi n'abandi bari mu mujyi umwe bashyizeho uburyo busa nk'ihuriro rihuza abantu biyumva muri iyo nganzo maze bakubaka bwa buryo bwiza bwo gutegura abanyamakuru beza b'abacukumbuzi b'ejo bahazaza bashobora kuzasimbura mwanafunzi mu minsi iri imbere bityo agahumura ry'urungano rw'ejo hazaza uyu munsi ku isi hari abantu benshi batunze hafi bya mirenge ariko ubutunzi bwa mwanafunzi bwo ninagereranwa mwanafunzi we no mu bisekuru bizaza abantu bazajya bavuga ko ari umusore watanze ubumenyi yaba ku bageze mu mashuri ndetse n'abatarayagezemo cyane ko benshi mu Rwanda bashobora kukubwira ko ubumenyi bushya bungutse kubera ko bakurikiye ibiganiro bya mwanafunzi turamutse tuvuze ko mwanafunzi nawe ari umwe mu mitungo ikomeye kandi kamera u Rwanda rufite sinzi niba twaba tugiye kure y'ukuri mwanafunzi afite ubumenyi utabona ikiguzi wabyishyura ubu bumenyi mwanafunzi afite rero ni umutungo uhambaye u Rwanda rutifuza kubura iyi ni inzu y'ibitabo ikomeye u Rwanda rucumbikiye kumubura u Rwanda rwaba ruzi imiti koko uyu munsi ntitwasoza iki kiganiro tutifurije Ismail mwanafunzi kuzarambagiza ubwenge kuruta kurambagiza uburanga kuko abantu b'abahanga nkabo iyo bashatse umuntu udafite ubushobozi bwo gutekereza nk'ubwabo cyangwa se udakunda ibyo bakora biba bishobora kubabyarira indwara y'agahinda gakabije no guta intumbero yabo ikindi ku bantu bafite ubuhanga nk'ubu bwo gusobanura ibintu bigoye kumva bakabyumvisha rubanda hari igihe babi ibikoresho by'abanyapolitiki babi nk'uko umuganga mubuzi kuvura cyane no kwica cyane yabishobora mwarimu ushonka urubuga rubereye kwigisha tugamije guharanira ko abantu bagira imyumvire myiza izana umunezero muri rubanda kuko umubabaro wose tuzi kuterwa n'ubujiji inama twagiriye umuvandimwe Ismail mwanafunzi nubwo wenda nawe yayigira ariko reka tunungemo tuti ubwenge bwawe uzabukoresha ibyiza bibyara umunezero w'uruhererekane mu bantu aho kubukoresha kubw'inyungu z'abantu bamwe z'igihe gito ariko ziteza akaga n'umubabaro muri rubanda ubu bwose bwari ubuzima bwa Ismail mwanafunzi ubuzima mwari mwakusanyijwe na mwarimu show bibutse ko iki ari ikiganiro kitwa bimenye mutegurirwa nanjye Bernard Nshimye umukiza gitambuka kuri mwarimu show bibutsa gukora subscribe share like na comment ndabashimiye mukomeze mugubwe neza.